Ko mbura umugabo, mbure n'uwo nirira koko. Yesu we, mugabo tabara, ngwino tabare, ngwino tabare, ndapfuye we. Tewe n'abademoni. Tabara, sinzi ikintu kimfasha hano, ndebera. Ni mu mihango? Oya, nta mihango, mbabarira, tabara. Ubaye iki? Aya, ndebera we. Ubu se tutarebye, ngiye kumbambura ku karubanda. Ese ngiye kukwambura, ngiye kureba ikintu? Ngwino tureba hano utsimba w'inteza abantu, w'inteza abantu. Kujyana ukareka kuvuga ngo pana. Kuramo. Ariko urabura, umva nkubwire. Nyine kuramo. Ntabwo wandebera cyangwa ugenda uca amazi. Banza ukuremo nyine. Nyine reka nkwereke ibintu byoroshye, ibintu bya vuba vuba. Ntabara wa mugabo we, ntabara. Se kandi ubaye hano se, bigenze bite se, bigenze bite? Tujya ahiherereye, ujye kundebera. Ka turebe, ka turebe. Oya, tujya ahiherereye. Wakurebera hano se? Hano ni ku karubanda, uragira ngo ugende ku busa umwana. Ndakwinginze, mfasha, ndumva hari ibintu byo kurya wanga. Ukuribwa cyane? Tujyane n'iki kimfasha we, uzi ko wagira ni intozi. Bigenze bite se kandi kugira ngo bigende bite? Bigenze bite? Ntabwo mbizi ibintu byaniriyemo hano. Kandi Turebe ikibazo ufite, turebe ikibazo ufite, turebe ikibazo ufite. Aha ngaha hano hepfo. Kiri hehe? Reka turebe ikibazo ufite ni iki. Kirimo hano hepfo, ariko ubundi abahungu, ibintu mwigize Kandi wamukobwa. Ibintu mwigize ngo ntabwo Ntibyari wanzanye. Ngo ntabwo twaduha, ngo ntabwo Oya, ariko nawe waje umbwira ko ufite ikindi kibazo. Oya, ikibazo cyanjye Nawe cyane. Ntaho. Ngo bura sinzi ko naho ngo wahohoterwa pe, yababa we. So yaba nyine ijosi, nyine ijosi asigaye ugendera umukobwa wisabira ibintu, agufata ku ngufu, ubwenge buzi buri wese. Are you playing? Ntabara wa mugabo we, ntabara. Wose kandi ubaye hano se, bigenze bite se, bigenze bite? Tujya ahiherereye, ujye kundebera. Ka Tujya turebe, ahiherereye. ka turebe. Oya, tujya ahiherereye, ndebere, ndumva hari ibintu birimo Wakurebera kunzamo. hano se? Hano ni ku karubanda, uragira ngo unyambike ubusa umwana. Tugende undebere, ndakwinginze, tubifasha, ndumva hari ibintu birimo kurya amahanga. Uri kuribwa cyane? Ikijyanye n'iki kimfasha we, uzi ko wagira ni intozi. Bigenze bite se kandi kugira ngo bigende bite? Shabana yanjye. Eh? Bigenze bite? Ntabwo mbizi ibintu byanyuririyemo hano. Kandi se Oh, umva. Kandi wowe ufite ikihe kibazo? Ariko se Kweli? nk'uwo muntu uri kuvanga ni Nabaretse, nabaretse. Nakira, ndebera Turebe ikibazo neza. ufite, turebe ikibazo ufite, turebe ikibazo ufite. Ikibazo kiri aha ngaha hano hepfo. Kiri hehe? Rega. Reka turebe ikibazo ufite ni iki. Kirimo hano hepfo, ariko ubundi abahungu, ibintu mwigize Kandi wamukobwa. Ibintu mwigize ngo ntabwo Ntibyari wanzanye. Ngo ntabwo twaduha, ngo ntabwo Oya, ariko nawe waje umbwira ko ufite ikindi kibazo. Oya, ikibazo Nawe cyanjye cyane. cyaho hepfo. Oh. Ngo bura sinzi ko naho ngo wahohoterwa pe, yababa we. So yaba nyanduje sida, yaba nyanduje sida, akaba ari sida yigendera umukobwa wisabira ibintu, agufata ku ngufu, yababa. Ubwenge buzi ubujiji wese.